umwana wakubisemo beat y'igifaransa ari kuvuga uduce tumaze gufata yampaye nka data. Ndagira ngo mbabwire yuko intambara mu gihe cy'agahenge yakomeje kwegera imbere, aho nyuma y'imvugabusa z'abanyamerika zasabye leta yo konga agahenge, baravuga bati mugomba kugabanya nyabuna mukaba mushyizemo agahenge abahunze bagahunguka. Ndagira mbabwire ko hari ibiba biri gukorwa iyo hirya mu gikari, abantu bari kurwana n'aya maraporo ya UN yirirwa avuga ibinyoma, ariko bikanga bikajya hanze, bimwe ari ukubeshya byinshi. Ko ndagira ngo mbagarantise ko uyu munsi turi mu birometero 35 n'umujyi wa Butembo, 35 kilometero n'umujyi wa Butembo. Ese koko uyu mujyi uzafatwa cyangwa se bizagenda bite? 35 kilometero n'umujyi wa Butembo bimeze bite? Ndaza kubabwira hejuru twari turi, mbabwire naho tugeze uyu munsi, noneho mumenye ngo ibintu bimeze nabi. Bimeze bite? Bimeze bite? 35 kilometero n'umujyi wa Butembo mu gihe cy'agahenge, bimeze bite? Ese Amerika bayisuzuguye ko FARDC yakomeje kudutera? Ese twari kwifata amapfubyi tukarira? Ntabwo bishoboka. Ndagira ngo mbanze mbibutse izi ntambara zigitangira akasi ko gahenge ka mbere. Ngira ngo murabizi mwese ko hagiye habaye ibihe uduhe tw'uduhenge. Utwo duhe tw'uduhenge turarangira, ariko iyo twabaga turimo niho FARDC yaduteraga, murabizi mwese, tukivuna umwanzi tugakomeza kwibera muri CCLF. N'uyu munsi rero bagize ngo kuva Amerika yavuze ngo ni igihe cy'agahenge, ngo bo agahenge ntabwo kabareba. Hanyuma bagira batya rero barisuganya, bazana bya bibunda byabo bikomeye, ngo baje kudutera. Twabahaye ibyabo twigira imbere, nta kibazo dufite. Baduteye turi mu birometero 52 n'umujyi wa Butembo. Ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi ntago tukiri mu birometero 52, ahubwo twegeye imbere bikomeye cyane. Ngira ngo ibi babikoze nyuma yaho baburiye agahenge, nyuma yo kuburira agahenge mu mitima yabo, kubera bamenyereye kunywa amaraso no kwica inzirakarengane, kurenganya abaturage no gusahura ibyabo. Nyuma yaho babonye ko urubanza rwakatiwe bariya basirikare igihano cyo gupfa kidahagije, bo bavuze bati reka twongere tujye kumena andi maraso, hanyuma byitirirwe M23 ntabwo yabyemeye, yarinze abaturage. Rero ndagira mbabwire ko twebwe ntago mu ntambara ntidukina umugani w'abarundi. Iyo ari intambara ni intambara, iyo ari amahoro ni amahoro, kandi aho tugeze hataha impundu, kubera ko abaturage baradukeneye. Tugenda turi kumwe nayo, tubazanira ubutumwa bwiza. iri kuba Bwija bukunyumva? Ndi kukumva ahangaha nta kibazo. Okay. Hanyuma turakomeza twebwe nk'intare za Sarambwe AFC, ntabwo dutinya. Uko bagenda bakomeza kugira ngo badukore mu jisho, niko tugenda tubahereza ibyabo. Hari agaprincipe kamwe, ubwo abize politike murakazi, nako umugabo bita Nicolas Machiavelli yavuze yuko uzakoreshe uzirinda imitego nk'ikirura, ukoresha imbaraga nk'iz'intare. Twebwe twirinda imitego nk'ikirura, tugakoresha imbaraga nk'iz'intare. Nta mutego wadutega ngo bigushobokere.
abantu barambwira ngo mfite akabazo ka netiwaka ko ari byo. sinzi ibyo ari byo byose naba ari hasi wenda kuko twe turi hejuru je ndi kukumva neza sinzi hari igihe biba ko aba ari hasi ntibumve neza ariko je ndi kukumva neza cyane okay bavuga nimba nanje batarimo kunumva uze kumenya ko wenda ari ikibazo c'abari hasi cyangwa niba ari ikibazo cyane maybe reka mu buhinge hari naho zanjye mu nzu yo ndimo ziba zitarimo netiwaka nayo njya mbimenya. Ababivumbuye bangeziye naho zanjye tugenda hari netiwaka nyine. Okay, hano noneho ngira ngo muranyumva neza. Okay, munyumva mutera agatoki hejuru abari hasi kuko abari hejuru bo bari kunyumva, ariko ngira ngo noneho reka nkomeze. Bavugaga nti nyuma intare ntago ziba zicaye, ziba zibereye aho zizi kwirinda imitego, zikoresha imbaraga nk'izi ntare. Mu ndirimbo mwabikurikiranye neza, twebwe dufite amateka adafitwe na benshi, abo tuyahuje gusa ni abanyarwanda, nibo bonyine tuyahuje n'abanyayisiraheli, nta bandi bantu duhuje amateka. Nibo bakorewe jenoside, natwe turi kuyikorerwa. Abanyayisiraheli nibo bakorewe jenoside, abanyarwanda barayikorerwa. Utundi jenoside tundi ntago tujya tuvugwa cyane kubera ko ba nyiratwo basa naho batwirengagiza ko tutabayeho, ariko iwacu igomba kuvugwa. Ni nayo mpamvu iyo turi kubivuga ko ari jenoside, abanga igihugu cy'u Rwanda ntabwo bahakana ko ari jenoside, ahubwo banga ko yaba jenoside ngo ise na jenoside y'u Rwanda yakorewe abatutsi, nibyo banga. Ariko ugasanga mu mitima yabo basa naho bashyigikiye koza igice kimwe. Rero ndagira ngo mbabwire ko twebwe ntabwo turabo gukina ngo dukine n'amaraso. Tumaze igihe kirekire mu ntambara, tumaze igihe kirekire baduhiga, nta cyaha twakoze, nta muntu twishe, ntawe twahemukiye, ntawe twagiriye nabi. Icyo gihe cyose gishize ngira ngo kirahagije, uhereye ku ntambara ya Kanyarwanda muri 62, 63, ukazazamuka ku ntambara za Magrivi, ukaza mu ntambara zatugize impunzi, ukaza kugeza tugeze i Mudende, 98, 97 abantu bagapfa, kugeza abaje mbere baje 95 basohoreye muri za koleje bari guhunga, abandi bavuye za koleje bavuye hariya mu nkambi ya Gisenyi yahoze mu makoro bita hari inkambi yo ku Mubano wa mbere n'uwa kabiri, babajyana muri koleje. Abacengeze batumereye nabi bakomeza kuza kudutera. Inkambi ya Kibuye icyahoze ari iyo nkambi ya Gisenyi bakimurira ku Kibuye. Bamaze kukijyana ku Kibuye, abantu bacu bajyayo kuva 96 kugeza n'uyu munsi baracyari mu nkambi. Hakurikiraho inkambi ya Mudende. Inkambi ya Mudende abantu ntibajya banamenya ngo yabaye fonde ute. Bamwe muri bene wacu bari bamaze kunanirwa inkambi ya Kibuye bitewe n'icyahoze cyitwa ubuganga, ubu cyahindutse malariya. Hanyuma bagenda bahunga bavuga yuko basubiye iwabo muri Kongo. Bageze ku mupaka n'abandi bari gushwiragira aho ngaho bakiva muri Kongo, n'abandi babuze icyerekezo. U Rwanda rwari rubi rw'icyo gihe. Gisenyi yo yari amaheru. Abacengezi bari benshi batagira umubare, benshi cyane. Barebaga isura ko ari umututsi bakamwica. Ibyo ngibyo murabizi.
murabizi ibyo ngibyo si byo mbabarira. Hanyuma muri ako kavuyo intambara ziba zirateye muri Kongo, AFDL biravutse, yari yowe na Bugera na Mzee Laurent Desire Kabila, nuriya Kisasi, barangije intambara birateye. Muri izo mpunzi zari zikijirajira aho ngaho, izo mpunzi zahize zihuriza hamwe, ziragenda zijya mu kigo cy'abadivantiste b'umunsi wa karindwi cyahoze Gisenyi ahitwa Imudende, hahoze amashuri ya kaminuza, hanyuma bariho bajya kwishyira hamwe batura muri ayo mashuri. Aya mashuri ngewe nagize amahirwe yo kuvugana n'abahize batuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baharangirije kuva muri za 92. Cyari ikigo gikomeye cyane cy'abamisiyoneri b'abadivantiste bari baraturutse muri Amerika. Hanyuma bakimara, burya twayagiyemo twebwe tuyahungiramo, hari hamaze kugwamo imbaga y'abatutsi b'abanyeshuri bari barapfuye bakorewe jenoside muri ariya mashuri. Imbaga y'abatutsi itagira uko ingana. Njyewe mfite abatemwe bahabaye, baharokokeye, bari abanyeshuri hariya kuri iriya kaminuza. Natwe rero tuyigiyemo tuyihungiyemo, baraza baratwica uko bashoboye. Intambara ya mbere iraba, iya kabiri iraba, hanyuma turagenda duhungishiriza Imudende. Tugeze Imudende byari ibintu bikomeye, baduhungishiriza muri Nkamira. Njya nibuka abasirikare barindaga kuri bariyeri muri kiriya kigo cya Nkamira, twarangiza tukagenda turi gukina turi abana baraho, juste abana baraho, za ntera hamwe kuko zari zifite umugambi wo kumara umututsi bakamurimburaho burundu. Ikintu bakoraga cya mbere, bafataga abagore babo bari baramaze kuba nk'abiyahuzi. Njya nibuka umugore wigeze winjira, yamara kwinjira bakamusaka akabeshya ngo aje gusura umuntu. Hanyuma izo mpunzi zitari zifite amacakubiri, abo basirikare bari baturinze badafite ivangura, barabihorera, barabasaka, babura ikintu na kimwe ko winjiraga mu nkambi bakagusaka. Abagore babiri bagezemo, bajya ahantu hari igikundi cy'abana benshi, bafite amagerenade mu misatsi yabo, amagerenade mushe mu misatsi yabo. Hanyuma ubwo buzima bagize ngo bari kuri izo grenade, baba barafashwe batarazitera, abantu bararokoka. Namwe mutekereza, Leta y'u Rwanda imaze kubona yuko bidashoboka yuko tuba hariya hantu, bitewe nuko hari mu nkengero z'imipaka bari bakirwana, FDLR zimeze nabi, intera hamwe, abazi za Giciye murahazi, abazi za Mahoko murahazi, abazi za Ndoranyi murahazi, hariya hose kugenda ukagera muri reji munsi y'ibirungu, ukagaruka ukamanuka za iyo hepfo za Rwerere, ukamanuka za Busasamana, byari ibintu bikomeye cyane. Mwibuke bezi zabo zabaga mu mipaka, intera hamwe bezi zabo zabaga ku Mugunga, intera hamwe bezi zabo zabaga Ikibumba, intera hamwe bezi zabo zabaga Irumangabo, intera hamwe bezi zabo zabaga Igatare, intera hamwe bezi zabo zabaga hariya za Burayi na za Rucuro na za Matebe. Mubyibuke ibyo byose zari zaramaze kuza zivanga n'abaturage ba hariya, na cyane ko abenshi bari bazizi baziranye. Hanyuma nuko bakajya baza bakaduhiga, baraza batwicira mu nkambi. Leta y'u Rwanda ibibonye iraduhungisha, itujyana mu nkambi Byumba. Impunzi zageze mu nkambi Byumba 98, ahari niba nibuka neza hari mu kwezi kwa 8. Kuva icyo gihe 98 mu kwezi kwa 8, twebwe personnellement njyewe Bucura bwacu afite imyaka 25, yavukiye mu nkambi kabisa y'impunzi ya Gihembe. Mutekereze namwe kubona umwana uvukiye mu nkambi uyu munsi
yarashatse akaba afite abana 2 3, ngicyo mugitekereza. Kuzamuka kuza biragiye, bigeze mu 2005 na 4, Laurent Nkunda arahaguruka. Amaze guhaguruka araza, amaze kuza hanyuma azana politike nziza. Iki kintu ndagisurinya nziza, kubera ko uko ibihe byagendaga yaje aje kutwunamuraho inkota, aza aje guca agasuzuguro, adushingira igikuta, aducira inzira y'ibyo bihe, kubera ko nta mututsi wari ukinyura mu isake. Ababizi murabizi, si ibanga niko byari bimeze. Uriya Kabundi ureba uri kurwana hariya washwiragiye, yari umusirikare mwiza cyane. Njya mbyibuka yaradiployinze isake duhanganye na Monesco n'uwitwa Nyamushibwa na François. Umugabo arabarasa arabacanganyikisha kugeza igihe bataye umutwe. Monesco, ngira ngo mwigeze mwumva icyo gihe indege ya Monesco yaturasheho tukayihanura. Abana baravuga bati ntabwo dushobora kwemera gusubira inyuma mpaka twese dupfuye dushize, ariko ntabwo isi yadutererana bene aka kageni ngo turangiza twemere iki kintu. Oya, rero bavandimwe, urakoze cyane Lazare. Ampaye amatariki neza, très bien. Nibyo abambere bageze mu nkambi ku itariki 22 z'ukwa 12 9/7. Aha niho abantu bakandagiye bambere mu nkambi ya Byumba. Intambara zirabaye, 2004 harageze. Ngira ngo wenda iwacu baratwishe, wenda birarangiye, ngira ngo baradukurikiranye i Rwanda, wenda abo muri side bazarokoka. Kumbe politiki iyoboye akarere ni politiki y'ivangura amoko. Agatorwa aragenda mu nkambi y'impunzi, yirara mu Banyamurenge, arabatema arabamara. Shame on you. Inkiko z'i Burundi ntizimucira imanza. Inkiko z'i Burundi ntacyo zishaka kubivugaho. Barabizi neza yigambye ibitero yakoze kuri BBC, avuga ko ashimishijwe nabyo ku mutima we, ariko umbusa naho uruhutse. Yarabyigambye ku manywa y'ihanga arabivuga, aravuga ati ntabwo twabona ukuntu twica abatutsi ngo bashire, abapfuye bapfuye gakeya. Namwe munyumvire, une Agatorwa asa mu Burundi ni umudepite, niba mbyibuka neza ubu. Sinya nkurikirana igipolitike cy'abarundi, nyamona kigenda amatambi, kigenda nabi, nyamona kuva kukiyoboye kugera ku bari muri iyo ngoma bose banyoye amaraso. Niyo mpamvu nyambabwira nti mwabantu mwe kunywa amaraso biragatsindwa. Aba bahungu bigira bene wacu bamaze gusinda amaraso y'abera. Nimba ntibeshe, ahubwo ndagira ngo kuri manda niba ari y'ubushize, nimba ntibeshe yigeze kwiyamamaza, ndagira ngo kuba umukuru w'igihugu, nimba ntibeshe. Aratsindwa, yes, nibyo. Nawe mbwira umuntu wisha abantu bangana kuriya yarangiza akajya kwiyamamaza kuba umukuru w'igihugu, isi yose bizi. Vraiment, namwe mumbwire. Ni nayo mpamvu ntituzigera duceceka kuri ibi bibazo. N'abatekereza ko baducecekesha, mugende murire mwihanagure. Twebwe nta yindi choice dufite kereka kuvuga ibyabaye bikatubaho, kandi tukabivuga kugera ku munota wa nyuma. Umwuka udushizemo, turamutse turiho cyangwa tutakiriho, tugomba kubivuga. Abana bacu bakabivuga, abuzukuru bakabivuga, abuzukuruza bakabivuga. Ubuvivi n'ubuvivure tuzababwira ko twabaye impunzi imyaka irenga 30, bazarwanira igihugu cyabo igihe tuzaba tutakiriho. Ariko muhumure, ntabwo ibyo bintu bizakunda. This is the last war iwacu muri Kongo. Ndagira mbagarantise ko tugiye kongera kubona gakondo yacu. Gakondo yacu tugiye kongera kuyibona. Gakondo yacu twamaze ndetse kuyibona. Gakondo yacu biratekanye, ushaka gutaha yataha.
niho honyine muri Congo, muri East, hariya muri bice bya Noro, niho honyine i Masisi, Rucuro, ushobora kugenda 24 hours nta muntu uguhagaritse uragiye inka zawe nk'uko byahoze kera abanzi batarazana amacakubiri. Niho honyine. Genda mu bice bya leta urareba ukuntu bari gupfa bakamarana. Injira muri Ituri uragenda ureba ukuntu bari kubatera amabuye ku manywa y'ihangu, ngo afite isura ngo isa n'iy'abatutsi, ngo ni morphologie rwandais. Nawe umbwire kabisa, ese umunyarwanda se